Sarpongo, Sarpongo, cyane ko itari kuvuga ra. Kicyana cyanjye n'isafuriya cana yogeje na bwa bugari cyabuharuyera, sibyo nari nandi kuvuga ndo cyabyukiye muri siporo ubusa nda kintu cyariye ko ndakwereka kanze ndakwereka kanze Njye ni utanasiga ibiryo kiriya cyane ugiye kubirya kiri kubirya njye kizina njye kizoka n'amagufa kazagororwa n'iki kiriya cyane njye nakwereka kangitegereze kanze njye nakwereka kanze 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 bahungu yemwe bahungu yemwe bahungu ndacana mumbonera cyambaye ibikoti n'ibipantaro byacitse Ntacyo tubonye. Ntacyo tubonye. Karindagira. Candiriye ibiryo kanze ndakwereka ndakwereka ndakwereka. Icyabiri. Kwereka. Kumbuka zembere wagihindiwe ibiryo byanje biriho ko nabibuze. Ukajyama byo ukajyama siwe ibiryo byanje bimaze gutumburuka nguje kundeba nguje imbere. Reba kana gasafuriya kanze nkazanure. Naza papa mwiriwe. N'ubugari bwose wabugize. Ndo turabyumvikanaho nawe uje gushaka. Iyi safuriya nayo igwaye imeze utyo. Oya none se papa. Njyewe nigeze mbyuka njya kurya ibyo byawe. Njyewe wigeze umbona. Wambonye. Safuriya wayikonze muno hano irasema ubugari bwuzuye. None nasanze warayogeje n'ururimi wagisambuye. None ndayitubura. Ariko wajya uvuga nimba ushaje. Ukareka gutesha abantu ngo njyewe nigeze mbyuka njye gufata ibiryo njyewe. Uretse ngeze waraje ibiryo bingana uku. Nimba ushaje abasaza ndaribo bagomba kurya ibya mu gitondo. Ukarya amabyi. Wagisambuye. Se papa, urya ngo bigende ute? Oya nyumvire nyumvire nyumvire. Ndeba iki se ndeba iki? Abasaza ndaribo bagomba kurya ibiryo bya mu gitondo. Urya ntabwo arya mwana ntabwo arya mvuze ngo ni njye bucura bwawe. None ko nshaka kuba agasore nzaba agasore utenda kurya ibyo gihindiwe yamabye. Papa ngo ndagacurama mu safuriya. Gisambo. Genda ubirye, genda ubirye. Genda ubirye, genda ubirye. Bijya sha bijya bijya gindu. Iyi safuriya ubundi. Ndashaka ngutumza mibi, ngutumza mibi. Ngutumza mibi. Iyi foke niyo nari ndarisha none ndebera umwana wa. Iyi foke si wowe wayirishiye si wowe wari kuyikomesha mu gitondo. None ariko ubundi papa nimba uri n'umusaza cyangwa ugifite imyaka yo gutekereza, tekereza usubize ubwenge inyuma. Ari njye nawe ninde ugomba kubyuka akarya ibyo bya mu gitondo? Ariko zikari byo mwa. Sha nibyo pe. Ntibaze uko atari byo ibaza njye ugomba kubyuka nkarya ibyo bya mu gitondo, nkanywa n'igikoma nkanywa n'icyayi. Uri kumva? Erega njye nabonaga umeze nk'ikigoryi. Mwana wa njye kungabiriza ngo ikigoryi. Nabonaga nyine nabonaga uri gutekereza ubwenge bumeze nk'ubwacuramye byari isafuriya mu nzu. Sibyo? Kanijane mu nzu. Erega ujye uba umubyeyi muzima. Ura mwana wanjye Ah, papa, wajya gura agacupa tu. Ai ngorata mwana wanjye. Erega muri ngono kanyi tugizamu uragenda nakwiba n'ibintu byose bimaremo. Ira safuriya nushaka uzayihekenye. Yose uyimare.